Reka tusome ijambo ry'Imana muri Samuel wa mbere 16 no ku murongo wa mbere. Samuel wa mbere 16 no ku murongo wa mbere haravuga ngo bukeye Uwiteka abaza Samuel ati uzagaza kuririra Sawuli kandi nanze ko aba umwami wa Isiraheli. Uzuza ihembe ryawe amavuta ngutume kuri Yesayi w'i Betelehemu kuko niboneye umwami mu bahungu be. Amen. Amen. Twongere dusome muri Yesaya 32. Yesaya 32 no ku murongo wa mbere. Yesaya 62 no ku murongo wa mbere. Niba mwahabonye twasoma haravuga ngo kubw'urukundo nkunda Isiyoni sinzatuza, kuko ngiriye Yerusalemu sinzaruhuka kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika ko gutangaza k'umuseke n'agakiza kaho kakamera kitabaza. Amen. Amen. Turangirize muri Matayo 21 no kuri 12. Matayo 21 no kuri 12 haravuga ngo nuko Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana yirukanamo abaguriragamo bose, yubika ameza y'abavunjaga ifeza n'intebe z'abaguraga inuma. 13 haravuga ngo arababwira ati byanditswe ngo inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo, ariko mwebwe mwayihinduye isenga ry'abambuzi. Ya Imana ishimwe. Ndakomereza aho narindi cyumweru cyashize narindi ho mvuga ko tugomba gukunda Imana kugira ngo ubuzutse dukeneye ubashe kugerwaho. Narindi ho ku buryo Yesu yabajije Petero 3 amubaza ko amukunda kuko yiteguye kwakira inshingano yari agiye kumuha nyuma y'umusaraba. Yesu yabimubajije mu buryo buri intentionnel agira ngo yeve conscience ye, kuko yari azi ko nyuma yo gupfa hari hagiye kuba izindi challenge batari baramenyereye. Ashaka kubategura mu mitwe ababaza ngo ese Petero urankunda? Petero amusubiza turabizi ko mukunda Mana. Yesu yumva ko bihagije, yamaze kumubwira ngo uragire intama zanjye, ariko ntiyumva ko bihagije, arongera aramubaza bwa gatatu. Ku bwa gatatu Petero arababara, aravuga none kubera kumbaje bwa gatatu kandi nakubwiye ko mukunda. Yesu yarazi urugendo bari bagiye kunyuramo, yarazi buriya Yesu yarebaga. Nicyo gituma buriya abantu benshi kubera gukorera Imana tugomba kuza dusaba amaso y'umwuka. Bucya Yesu aje ku musaraba yararanye nabo mu gashamba k'Getsemani, ariko arababwira ati musenge kugira ngo mutajya mu moshi. Ibo ntibumva icyo ashatse kubabwira, arabasigaye yigira mu mbere arasenga, agarutse asanga basinziriye. Yesu arababwira ngo musenge mutajya mu moshi. Baramubwira ngo imitima irakunze ariko imibiri irananiwe. Haleluya. Amen. Ariko ubundi ijambo cyane Yesu yavuze buriya, Yesu yabwiye Petero ati ngo Satani yabasabye ngo abagosore, ariko wowe nagusengeye kugira ngo nukome uzakomeze abandi. Buriya iyo ntegereje ku buzima bwa Petero burantangaza cyane. Ubundi ijambo ry'Imana rivuga ko Yohana ni umwigisha wari wegereye Yesu cyane. Yesu yakundaga wabaga mu tuza cya Yesu, ariko Petero niwe wagaragazaga ishaka cyane ryo gushaka gukunda Yesu mu mbaraga ziwe zishoboka. Ariko kuko nta mwuka yari yakakira, yabikoraga kenshi bikarangira agize feri ananiwe. Akabwira Yesu ati tugomba kuja ku musaraba, tugomba kuri Yerusalemu, tugomba. Yesu akabona ko ari rwa rukundo charnel rwo kumukunda mu abantu. Yesu akamubwira ngo uwo ni Satani, ntabwo ari wowe. Akongera ati nukuri ntabwo bazakwica duhari, tuzokora uko tubishoboye turwane
wenda natwe batwicana. Ibyo kuri burya bivugaga ari determine, yumvaga ko bazarwana kugeza, ariko bikarangira nanone biguye mu makosa yo gushaka cyane kwereka Yesu. Buriya Imana ibizi urukundo rw'umuntu ayikunda. Kenshi nubwo ugerageza kwereka Imana ko ikunda muri twaduke muri za mbaraga zawe, ariko Imana yizi gusoma mu mutima. Yari izi ko Petero rwose ayikunda, ariko yari abuze ikintu kimwe. Haleluya. Yaburaga gusa imbaraga z'umwuka zimufasha gukora nk'uko Yesu yabigennye. Yaburaga gusa imbaraga z'umwuka kugira ngo ryashaka yari afite Imana rije mu bikorwa ritanga umusaruro. Haleluya. Nicyo bituma kenshi yageragezaga ariko umunsi umwuka wera yaje, yavuze gusa ijambo rimwe, umwuka wenyine agenda yemeza abantu. Rero ndifuza ko iri jambo twatangiye rivuga ngo ese urukundo rw'Imana muri twe rurangana rwatuma dukora uyu murimo koko mu tusengera. Haleluya. Ngunda umwami Dawudi cyane. Bibiliya ivuga ngo Imana imaze kugaya Sawuli, ibwira Samuel ati urarushanwa na Sawuli kubera naramwanze, mu maso yanjye ntakiri umwana, ariko niboneye undi mwana. Nubwo abantu batamuzi, ariko ni umwami uhari, ufite ahantu ari, ufite ahantu akorera, usigaje kuja kumugaragara. Aravuga ati rero fata icupa wuzuzemo amavuta, kwereke ugende kwa Isaya i Betelehemu, usukeho Dawudi amavuta. Haleluya. Aragenda Samuel, ashitse uko byagenze akabona abasore beza, Imana ikamubwira ngo bose kugeza igihe yabashije se umwana, yasibaje se wa Dawudi se abandi bana bose ugira. Isa aravuga ati hari akandi kana iko nti kaza naho katabarwa umubare w'abagombye kuba abandi. Samuel aravuga ati nako gatubize turebe Imana ivuga. Haleluya. Kuko Imana itareba nk'uko twebwe turebe. Imana ntabwo ireba ku burebure, Imana ntabwo ireba ku mashuri wize, Imana ntabwo ireba uburyo ukomeye, tireba uburyo utuze, ireba umutima wawe urikunda. Bibiliya iravuga ngo Dawudi ngo yabaga mu ishyamba ngo aragira intama, kandi no kujya aragira intama yabaga yiteguye no kuzipira. Amen. Dawidi yabaga mu ishyamba ari umwungeri w'intama. Hariya mu ishyamba yabaga agakirana ngo agakunda intama ise yamuhaye kuragira, kugeza ubwo yumvaga ngo yiteguye kuzipira. Intare ikaza ntayitinye, idubu ikaza ntayitinye, akarwana nayo. Haleluya. Icyampa Imana ikatwumvisha uburyo gukora umurimo w'Imana bidusaba urukundo rurenze urunguru tujya tuvuga ku minwa. Bibiliya ivuga ngo Dawudi ngo agitunguka gusa mu maso ya Samuel, Imana iramubwira ngo uriya niwe mwana, umusukeho amavuta. Bibiliya ivuga ngo kari agasore keza ngo ukinzobe, ngo arangije ngo amusukaho amavuta. Dawudi yongera ngo gusubira mu ntama ziwe, ariko ku bico umwuka w'Imana ngo akazamuzaho mwinshi. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo igihe kimwe Sawuli atangira guterwa n'imyuka mibi. Muri Israeli ngo barashaka ngo ninde muntu, baravuga ngo hari umwana wa Isayi ngo mucuranze umuririmbyi mwiza wuzuye uri umwuka w'Imana. Buri Imana yari imuzanye already kumutoreza ibwami, kumwereka uburyo igihugu gikora nubwo yaraje kuzacuranga. Ngo Sawuli umwuka mibi yamuzaho, ngo Dawudi gusa agacuranga, gucuranga gusa atari akaririmba, donc agacuranga akaririmba ngo imyuka mibi yari yaje kuri Sawuli igahunga. Bitewe n'urukundo Dawudi akunda Imana. Buriya gusenga kwacu, kubwiriza kwacu, ibyo dukora byose bitari mu rukundo rw'Imana n'ubusa, kandi nta impact bizana. Ni ukuvuga ngo ibyo dukora byose bigomba kuba biherekejwe no gukunda Imana, tuyikunda. Haleluya. Iyo tumejambo ry'Imana ryavuze ngo kuko urukundo nkunda Siyoni ngo sizatuza, kuko urukundo nkunda inzu y'Imana ntabwo zasinzira. Haleluya. Urukundo rwacu
rugomba kongera gukura tugakunda Imana by'ukuri, tukongera gukunda Imana by'ukuri. Biriya ngo Imana yaravuze ngo nabonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka. Umuntu nkunda by'ukuri birotantike. Nubwo yagiraga andi makosa yiwe asanzwe y'umwana w'umuntu, ariko Dawidi we yakundaga Imana mu buryo buhebuje. Yanditse Zaburi, iyo uzisomye wumva expression y'urukundo rw'Imana ruri ku rundi rwego. Haleluya. Bibiri iravuga muri Zaburi ya 83 haravuga mu mutima wanjye urifuza ibikari byawe ndetse biwutera kugwa isari. Umutima wanjye n'umubiri wanjye bivugiza Imana ihoraho impuhwe. Aho ndi ngo ahari ngo akumva yifujije urusengero, akumva yifujije inzu y'Imana, akumva akumbuye kugera mu bikari by'Uwiteka, ngo ndetse biwutera kugwa isari. Umutima wa Dawidi akavuga ngo sinzemera gusinzira tarabonera Imana ubuturo. Akavuga ngo ni ukuri umunsi umwe mu nzu y'Uwiteka mu bikari by'Uwiteka urandutira iyindi minsi yose ahandi. Imana yamwitegereza ikavuga ati Dawidi arankunda gato. Haleluya. Kuko Imana iratuzi. Yabwiraga Imana ati uranzi uzi ko ndi umuntu nari mu gitabo ushatse gukiranuka muri yewe n'ukuri, ariko icyo nzi ni uko umutima wanjye ukwizeye. Haleluya. Ati Uwiteka niwe mwungeri wanjye, niwe mwungeri wanjye, kugirirwa neza n'imbabazi ze bizanyumaho iteka ryose. Akabwira Imana ati bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi, abandi biringira amaboko y'abakomeye, ariko twebwe tuziringira Uwiteka. Haleluya. Ngo barunamye baragwa, ariko twebwe turahagaze turebe agakiza kacu n'ahandi gaturuka ni Uwiteka. Nicyo gituma yavuze ngo ibyaremwe byose ngo bihimbaze Uwiteka. Abantu bose bavugiriza Imana impundu. Akaruhuka akabwira Imana ati n'imisozi nayo wigukomera amashyi, inyanja ngo zikuririmbire cyangwa ziterere, amashamba avuge kugira neza ku Uwiteka. Haleluya. Urukundo rero ni ikintu gikomeye. Urukundo ni ikintu gikomeye. Imana yaravuze ati nabonye umuntu niboneye umwana. Nicyo gituma Yesu yavuze ngo ibiryo byanjye ngo ni ugukora ubushake bw'uwantumye. Ibiryo byanjye binezeza ni ugukora ubushake bw'uwantumye. Haleluya. Umunsi umwe ngo nyina wa Yesu na Yosefu ngo donc mu rusengero baraburanye bagatsa wagiye ko iso na nyoko, arababwira ati data na mama n'abavukanyi banyu ngo nabumva ijambo ry'Imana bakarishira mu bikorwa. Haleluya. Icyampa Imana ikaduha kugira urukundo muri kino gihe, kuko urukundo nirwo rufatiro rw'ikintu cyose. N'urugo rutari mu rukundo rurasenyuka. Urugo rutari mu rukundo rutubatse ku rukundo rutubatse mu bwitange. Urugo rwawe iyo rutubatse ku rukundo ukunda uwo mwashakanye ruba rwubatse ku musenyi. Ariko ikintu cyubatse ku rukundo kibagira amasengesho yubatse ku rukundo araramba. Niba uzuka nijoro gusenga ari urukundo ukunda Imana bizaramba, bizahoraho. Ariko niba uzuka gusenga kubera ko wagize ibibazo nibishira uzazi. Haleluya. Ikintu cyose kikumotivatinga kuza gukorera Imana cyakagombye kuba icyambere wumva mu mutima urimo kubira ukavuga uti ariko Mana, amaso yawe yareba hanze akabirebera mu ndorerwamo y'Imana. Yesu yaravuze ngo yansize amavuta kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza. Yasigiye kubohora imbohe no gutangaza umwaka Imana igiriyemo imbabazi. Yasigiye kubwira abari mu nzu y'imbohe ko babohotse n'ibirema ngo bigende. Imbabazi rero za Yesu yakundaga abantu, yageraga ku bantu ngo bose
akamwumvira imbabazi. Za mbabazi zonyine n'urukundo yakundaga umuntu bigatanga umusaruro. Haleluya. Urukundo rwa Yesu rwatumaga iyo yabonaga umuntu ngo yabaga compassion zamuzamukaga mu mutima, akumva ububabare n'uburemere bwa wa muntu, akumva icyo umuntu ari kunyuramo, bigatuma ngo asaba Imana yishize muri wa muntu, imbaraga z'Imana zikagaragara. Haleluya. Hari histoire n'ubishije y'umuntu witwa David, ni Bonke wayivuze, aravuga ngo amaze kwakira umwuka wera ngo yaragiye asanga ngo umudamu muri Nigeria, umudamu ngo wari urwajije umwana, wari uherutse gupfusha undi mwana, ngo yumvaga izi mbabazi zidasanzwe, imbabazi z'Imana n'urukundo, ngo abwira wa mudamu twareka agasengera uyu mwana, ngo wa mudamu aramubwira ati ngo ngayo musengere, kubera ngo uburyo yari azi akababaro uburyo mudamu yari afite, ujya David ngo atiro wa mwana aramusengera, umwana ngo wari ugiye mukuru we ngo yari yarayapfuye, wa mwana kubera izo mbabazi ngo wa mwana ngo arakira. Amaze gukira ngo wa mudamu agenda kubwira umwami w'agace bari barimo, aravuga ati umwana wanjye muzi ko wa mbere yari yapfuye muri ubu buryo, uwa kabiri nawe byari bigiye kugenda gutyo, ariko nahuye na David aramusengera. Umwami aravuga ati okay, niba yabikoze genda umubwira ze mfite nanjye umukobwa urwaye wavutse ari ikirema mu tuguru tudafashe. Haleluya. Wa muntu ngo araza ngo umwami amwinjiza mu kazu kari karimo wa murwayi wiwe, ngo amugezeho ngo aramusengera, ngo amusengeye ngo atangira kumva amagufa ngo arimo kwirema ukomeye, ngo birangira wa muntu akize. Hanyuma ngo umwami ngo abwira wa muntu ujya David, aramubwira ati kuva uyu munsi wahaye uburenganzira muri aka karere kose ko gukoresha icyumweru cy'amakorantari. Bonke aho yari ari, inkuru zimugeraho zivuga ngo David ngo hari ubusutse bwaje muri noro ya Nigeria. Noneho ngo arabaza ngo si wowe byagenze urabona ujya David ibyo wasengeye ni wowe. Ni ukuri nitwuzuye umwuka wera w'Imana tuzagira urukundo rukunda Imana, kandi urukundo rureba abantu nk'uko Imana ibareba. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo Nehemiya ushize twavuze ko yabonye inkike zasenyutse z'i Yerusalemu ngo biramurize. Hano muri Nehemiya reka tubasome Nehemiya 2:20, haravuga ngo maze ndabasubiza nti Imana y'ijuru niyo izatubashisha, nicyo kizatuma twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka, ariko mwebwe nta mugabane, nta buryo, nta n'urwibutso mufite muri Yerusalemu. Twongere dusome Nehemiya 4:12, haravuga ngo ubwo titwiyamburaga imyambaro yacu, njyewe cyangwa bene data cyangwa abagaragu banyu cyangwa abarinzi badukurikiraga, umuntu wese yajyaga ku mugezi afite intwaro ye y'intama. Amen. Kubera umurimo w'Imana barimo bubakaga biteguye no kurwana, ngo ntibaryamaga bubaka iki, ukuboko kumwe kwarubakaga ukundi gufashe intwaro. Muri buno buzima bwa Gikristo biradusaba kuba imbere y'Imana tukubaka umurimo wayo, ariko nanone tukaba amaso, tugahagarara uko Imana idushaka. Kuko niba hari icyo uhagurutse kubaka, ni ngombwa ko uzabona ibikirwanya, kuko ibintu byose ntibyumva kimwe n'ibyo wewe wumva. Haleluya. Yapfuye mu gutangira ngo kubaka, kuko bagiye kubaka inkike. Senibarati na Tobiya ngo barahaguruka batangira ngo kumubwira ngo nizo urubaka ibiki, urubaka iki, ngo izo wubaka izo n'ingunzu ngo nizibigeraho zizabisenya. Aravuga ati twebwe tuzubaka, dufite urukundo rwo kubaka Yerusalemu, nta kizo tubuza kubaka, ariko mwebwe nta mugabane mwafite. Haleluya. Nukuri challenge z'ubuzima nuko icyo Imana yaguhaye
nicyo satani azarwanya. Icyo Imana yagushizemo, ishaka Imana yagushizemo ry'umurimo wayo, ntabwo niwo mugabane wawe uzaragwa mu ijuru, ni nawo satani azarwanya. Bari bagurutse kubaka iki, nicyo cyatumye satana, nicyo cyatumye bariya bagabo bahurwa kubarwanya. Dawudi impamvu intama nizo zari zirimo umugabane we, niho yari kuzahererwa icyubahiro, niyo n'izi ntare intare ziyari ishaka kurya Dawidi zashakaga zatwadutama turya afitiye ishaka kurinda, turya Dawidi arari ijoro, nitwo intare natwo twashaka byashaka ryawe ry'Imana, nicyo satani azaza ashaka kugira ngo ari kumaremo. Haleluya, amen. Mwibuke ko Bibiliya ivuga ngo Yobu amaze guhura n'intambara zingana zose ziratwabona, ikintu cya nyuma ngo satani yanyuze mu mugore, aravuga se wakwihakana Imana. Umurumva uburyo satani ari mubi, wavuna Imana ukiti osilonda yo ataravuma Imana, uruvuga iwayo benshi byagenda kuko bigenze, ariko iyo avuma Imana, iyo atuka Imana, satani yarazi ku imbaraga zose umubiri ntacyo wamutwaye, abana, amatungo, ariko relationship y'Imana nayo niyo yari iri mu buzima bwiwe. Icyo nicyo satani azaza ashaka, agusenyera ubusabane n'Imana, uvuma Imana upfa. Burya Yobu yapfuye nubwo atavuma Imana, yaravuze ngo kubera kuvuga nk'aba bagore b'abapfapfa, kwa mukono wa Bwana, mu kuboko kw'Imana tubonamo ibyiza tukabonamo n'ibibi. Aravuga ngo nuko uyu mubiri nambaye uwapfa, mfite ibyiringiro bifite ubuzima, ndazi yuko amaso yanjye azabona. Haleluya, amaso yarazi yuko amaso ye azabona umwana. Yarazi yuko Imana ye nyiribi, yarazi yuko nta cyamutandukanye n'urukundo rw'Imana. Niko Pawulo yanditse aravuga ngo se niki cyadutandukanye n'urukundo rwa Kristo? Ni ibyago se? Ni amakuba se? Ni ukwambara ubusa? Ni ibyago? Araruhama ngo ije n'abamarayika. Murumva urwego, hariho umuntu wabona umumarayika abona akagira ngo n'Imana yamutumye. Arabona ubwo yaba abamarayika cyangwa ngo ibi nibizaza, nta kizadutandukanya n'urukundo twamenye rwa Kristo. Nicyo gituma bivuga ngo musubugire mumenye yuko Kristo agira neza, ngo mumwegere. Musobogere mumenye ko Kristo agira neza, bitume tumwegere. Habakuki nawe yaravuze ngo naho imitini itatoha izabibu ntizere imbuto, bagahindura ubusa imyelayo, amasho agashira mu biraro, nta kizatubuza na rimwe ko tunezererwa Imana, tukishimira Imana y'agakiza kacu. Mureke motive zacu zituma tuzina urukundo rwa Kristo. Haleluya, amen. Muri iri gihe yaravuze ngo kandi uko ikunda umwana wayo, nanjye niko yankunze ndakwiriye. Uko urukundo Imana ikunda Kristo, egari nuko nanjye yankunze. Haleluya, kandi uko Imana ikunda ngo umwana wayo. Bigama yaravuze ngo tuzaje kwibaza ku rukundo rw'Imana, nguzoza urugereranya n'igitambo yaduhaye ka Kristo, kugira ngo urwumve neza, uruvisualize, umenye uburyo Imana igukunda. Uzaza ufata Kristo umurebe igitambo kimanitswe kugira ngo wumve uburemere bw'urukundo. Urukundo ni ikintu gikomeye. Yesu yarabivuze, yaravuze ngo biroroshe yuko umuntu yakira inshuti ye. Biroroshe, birashoboka yuko umuntu yokwitangira uwo akunda akamupfira, ariko ngo biragoye gupfira umunyabyaha. Haleluya, biragoye gupfira umunyabyaha. Urwo rukundo rero nibwo tugomba kumva, bigatuma urukundo rwa Kristo rukadukurura, rukatwegereza Imana. Izo dukora zose twaba turiho, Pawulo yaravuze ngo n'abandiho n'abanari, kundazi neza yuko kundwa n'Uwiteka, kandi n'abandiho n'abanariho, zose ni Kristo. Kristo ni ukuye. Nakunze ijambo foto yakoresheje, yaravuze ngo Yesu ngo Imana yaramukomprese, ngo do iyo fayira ari nini cyangwa ikintu ukananirwa kucyohereza,
kuri network cyangwa kuri email, hari uburyo ugikompresa ukagabanya size. Imana ngo iramukompresa, iramukonvert, ngo irangize ngo zose yamigisha yose, ngo irangije kuyikubita muri Kristo, iramukohereza. Haleluya. Nicyo gituma umurinzi yavuze ngo ni umugisha ukomeye kumenya Kristo. Ni umugisha udasanzwe. Haleluya. Kristo niyo mpano twahawe, twagabiwe. Ni impano y'ubuzima. Nta kindi kintu gikomeye, nta yindi motive ni amazu meza abandi barenge, abana abandi barabagira, imodoka nziza barazigira, ariko icyo dufite cy'agaciro gikomeye ni Kristo. Ni agakiza twahawe n'Imana. Ako rero ntukemere yuko Satani agushyira kure n'agakiza, kuko kugushyira kure y'agakiza azaba ari kukwegereza kukurimbuka. Satani nagukurura uburyohe bw'agakiza bugashira, uburyohe ukunda Imana bugashira, urukundo ukunda Kristo rugashira. Haleluya. Uzaba uri mu marembo y'urupfu, kuko urupfu si fiziki. Bibiliya ubundi ijambo rivuga ngo, iryo jambo ndarikunda cyane, riravuga kandi n'abapfuye kumva bazongera kumva. Ni ukuvuga ngo niba uzumva Imana muri iyi si, uzakanguka uzongera wumva. Ariko abatumva ntabwo bazumva. Kino gihe biragusaba kumva Imana. Abasinziriye, ababwiraga amatwi yo kumva Imana, abo bazongera bumva, kandi ngo nibo bazakanguka bwa mbere. Amatwi yumva Imana, amatwi akunda Imana, umutima ukunda Imana. Umutima Dawudi yaravuze ngo yari amaze gucumura muri 50 aravuga ngo ntunyime ngo izishimo z'agakiza, tunkure umwuka wawe. Ndabizi yuko byose birimo bikubiye Imana, tunkure izishimo z'agakiza, tunkure umwuka wawe. Ibindi byose ubikore usigire izishimo z'agakiza, wowe ndememo ngo umutima mushaje, umutima ukuramya. Haleluya. Ibindi bigende ikintu gusa nifuza ko tukureho umwuka wawe, tunyime ibyishimo by'agakiza. Biraba mu munsi isanzwe y'isezerano risesekara amarembo kwa Dawidi, ngo aratanga agira ibyishimo by'uko Imana igarutse. Yari ivuye ngira mu maboko y'Abafilisitiya, sibyo? Ngo Dawidi aratamba ngo umugore we aramusuzugura. Urukundo ukunda Imana hari ibyo uzokora abantu benshi ntibabibona. Nubikora tukurivuye ku mutima, hari ibyo wakora abantu ntibabibona. Dawidi aramubwira ati iyi Mana yazi urugendo rw'ubuzima bwiwe. Aramubwira ati uza wibuka ko Sawuli ariwe wari umwami wa Isiraheli, njyewe mba mu ishyamba. Hari umuririmbyi wavuze ngo Mokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani. Imana yakuye mu ishyamba. Ku ndirimbo y'umuntu bita ngo ni Jose Nzita, yararirimbye ngo ndari mu ishyamba iyo ngiyo, ngo Uwiteka aranzana arandagira mu rugo rwiwe. Akongera akavuga ngo asali fete, ngo yakoze ngo ifete babatumirwa baranga, ngo naje Jose Nzita agiye kubi, ngo nisanga nicaye ku meza y'abatumirwa, ngo nanjye njya ku meza. Haleluya. Kuriya twariye ku meza twisanze kubw'urukundo rw'Imana. Biraba ngo aratumara ngo mugende mufata abantu bazamuka mubazana, kuko abari bagenewe bino bazi kwitaba. N'ubuntu budasanzwe twagiriwe, Haleluya. Icyama tukumva rero urukundo rw'Imana. Pawulo yaravuze ngo kubw'ibyo maze kumenya urukundo Yesu agumye, ibintu byose byari by'agaciro imbere yawe nabibaze ko ari ubusa, ndetse ngo bibara nk'igihombo kubw'urukundo, ngo kubwo ubwinshi bw'urukundo nawe nasanze kuri Kristo. Ibintu byose ngo bibara nk'amase, ibyari namo yanjye, ibyo numvaga bishize imbere, entere zanjye, inyungu zanjye, imiryango wanjye, byose ngo nasanze ari ubusa, kuko yari umuyuda wirata afite ishaka ryo kurwanira ubwoko bwawe. Ariko amaze kumenya Kristo byose abishyira hasi.
Haleluya. Amen. Cyangwa urukundo natwe rukaja mu mitima yacu. Icyampa Imana ikadusukamo umwuka wo kuyikunda, umwuka utuma dutinda imbere yayo, umwuka utuma tuba mu busabane bw'Imana, niko tuzagira imbaraga zo gukora muri izo rugendo. Itorero ritagira ubusabane n'Imana nta hantu ushobora kugera. Haleluya. Abantu bakora umurimo w'Imana bataba mu busabane, babikora mu buryo muri mekanike, kuko ibi nta contract dusinya hano. Ubundi umuntu akora akazi ke neza iyo azi ko nyuma y'ukwezi azahembwa, agerageza kuba on time. Ariko kubera ko ibi tutabihemberwa hano ku isi, nicyo gituma tubikora nk'ibintu biri accessoire. Nicyo gituma tubiha akanya kacu kasigaye umuntu akagenda, wamara kuruha wumva urarushe ukaba atari kumana ndende n'ijoro wakoze. Mana ndende rimwe na rimwe ukaba utonda no kwibura gutanga umusenge wicaye, wagize amasaha 24 ugendagenda ukora, ariko Imana ukayisigira twaturumbukira bavuze duhanuka ku meza y'Imana. Measure y'urukundo iko to time donc igihe uha ikintu kirangana n'urukundo ukunda cyane, kugira ngo umenye umuntu icyo akunda cyane. Mezire yacu ni igihe agiha, sibyo? Umuntu kugira ngo umenye neza ikintu umuntu akunda, uzibaza mbese agira umwanya ungana gute. Niba ukunda Imana ariko uzabe utari umwanya, urwo rukundo uzabubesha. Urukundo dukunda Imana rugomba gutuma dukora iby'Imana nk'abakora bategereje kuzabihembera. Haleluya. Urukundo dukunda Imana rwagagombye gutuma muri agenda zacu za buri munsi habamo umurimo w'Imana, habamo gukora igikorwa cy'Imana, habamo kongera imbaraga n'inyota mu gushaka Imana, habamo kwibaza mbese Imana iyi systeme nzayibamo gute nongere ngirana ubusabane nawe, habamo kwibaza, habamo kurira, habamo gusaba Imana ati Imana unyigishe simbishobora. Haleluya. Kuko isi uburyo yubatse mu buryo utabikoze mu buryo utabishize mu bikorwa mu bitekerezeho, ushaka Imana mu buryo kuko ushaka ibindi. Systeme yubatse mu buryo nta wundi mwanya yubatse mu buryo gukunda amafaranga, gukora utuzi, imiryango, ibiya byose twese tuzi hano. Nta kanya na gato zavuga ka extra ko gushaka Imana. Keretse urukundo ufite Imana rutuma uvuga ati ndaba mbishize iruhande, shake mu maso hawe. Buriya Yesu hari urugero yatangaga rwiza, yabwiraga abigishwa ati mube musigaye hano nigira imbere nje gusenga. Baba muri mu kivumbi, Yesu ngo akabwira ati mube musigaye aho, baze ngewe personally nigira imbere, baze mvugane n'Uwiteka, baze mvugane na Data. Ariko twebwe gusiga imiryango yacu cyangwa se abana bacu cyangwa se ibyo twarimo bukeye biratunaniye. Ukumva niba uri kuganira n'umugore n'abana bishimye, ukumva utovuga ati reka mbe musize buke ngende nganire na Data, ngende n'umva Imana. Biradusaba kwiga gusiga ibyo twari turimo bukeya tukaba tubisize, ugasiga wewe wenyine relationship yawe n'Imana igakora. Haleluya. Turi kumwe? Nukuri nitutabigenza gutyo tuzajya dusirimbe hano, ariko mu buryo busanzwe nta busabane buhari, nta communication ihari. Buriya communication Imana ishimwe ko za wifi zaje zatweretse ko nubwo mu kirere utoreba ngo umenye ko hari iriya mirasire cyangwa se aya onda ajyana amajwi n'ibindi bihari, ariko ibi technology yatweretse ko n'ibyo tutareba birahari. Donc nuvuga ngo ubu ngubu kuvugana n'umuntu uri muri Afurika gusa kuba ufashe telefone ugahamagara, ijwi ryawe riragenda uretse niba ari umusabana mugasabana. Kera ntabwo mbibye abantu bari kubyumva, ariko ubu habaho relationship. Umukobwa akunda umuhungu ari Burayi, bakuzuzanya, bakabana ari inshuti, bakemezanya, bakazavugana buri munsi, bakaba muri relationship ikomeye ibageza ku kubaka urugo. Kubera gusa hari uburyo
baja kuri network bakaganira niba ari n'amafaranga ukayamwohereza ariko hakaba hiyo communication. Niko rero n'ijuru rimeze. Iyo utavuze ngo reka pamagara ijuru shaka ijuru mwumve n'umwegerane n'Imana usaba biragoye no ubusabane burahari gusa twebwe nuko tudabata network ngo tujyane guhamagara ijuru dusabane n'Imana. Haleluya. Ndabakangura rero muri data Imana ishimwe ko turi mu bihe by'ubuzutse ariko muri bino bihe by'ubuzutse tibikadusige nk'uko twakwimeze. Amen. Tibikadusige nk'uko twari tumeze bitwongerere inyota yo guspendinga umwanya imbere y'Imana, bitwongerere inyota yo gutinda ku birenge by'Uhoraho, bitwongerere inyota niba nabo tuzabwiriza abo tuzabwira ijambo ry'Imana tuzaribabwira dusunitswe n'urukundo dukunda Imana bitume dukora iby'Imana ishaka. Ariko tudatinda imbere y'Imana ibintu byose tuzobikora mu buryo buri chandelle. Imbaraga z'umwuka umuntu yuzuye umwuka cyane iyo yatinze imbere y'Imana. Kristo Yesu yabwiye abigisha ngo mugende mutinde i Yerusalemu aho ni umwuka wera azabasanga, mugende mwikingirane mushake amaso y'Imana, umwuka wera azabaza namara kubaza ibindi byose muzakora uri w'Imana uri muri mwebwe uzaba urimo kubikora. Haleluya. Muri njyara zo nakora byose n'umwete wanjye wose nta na kimwe kibasha kuncungura. Nukuvuga ngo ibintu byose dukora Kristo niwe waducunguye kandi niwe tugomba gushira imbere. Muri ubu buzutse nizi ikintu cyo gushira Kristo imbere, cyo kumenya buriya gusobanukirwa n'ikintu cyiza cyane. Haleluya. Rero ni byiza yuko twongera gutera imbere, twongera kwibwira twenyine ese ko turimo gusenga, ko dusaba Imana ngo dukoreshe urukundo dukunda Imana ikigero cyayo kiriye. Haleluya. Urugero dukunda Imana Bibiliya ivuga ngo Mose yakundaga Imana ariko agakunda n'ubwoko bwa Isirayeli. Nicyo cyatumye Imana ishaka kurimbura ubwoko. Mose aravuga atavugira ngo nje bano bantu ngewe umwiza. Imana wizitora umuntu uzayikorera bijanye n'urugero rw'urukundo akunda icyo kintu. Bibiliya ivuga ngo Dawidi amaze kugera ku rugero rwa Isirayeli agitunguka mu cyabo. Dawidi ngo agitunguka yumva Goliyati ngo atangiye kwiyamira kujya yahoraga yiyamiye ngo aramwumva n'abandi baramwumva ngo arangiza arabaza ngo ese uwo muntu ni ngo mukuru waramubwira ati urabishaka he ko waje kugemura ibiryo ni ibyo kureba turi umusirikare, hari abajenerali, hari umwami, hari ingabo, hari abamajo, abashinzwe gupanga urugamba. Wewe urakungeri waje kugaburira ibiryo waje kureba bakuru bawe n'ibiryo wabazaniye zarangiye none ayandi makuru ushaka naye. Haleluya. Ndavuga ati ntushatuka yatutse ingabo za Isirayeli arongera tukimana bona nta muntu mwese muraba. Haleluya. Kubera yuko yumvaga urukundo yakundaga Imana none se bigenda ko nasobanukiwe ko buriya Isaya yohereza Dawidi ku rugamba kureba bakuru be, Imana yari yohereje umwami mu ngabo zayo. Buriya ingabo za Isirayeli zari ziganze hariya zari zimaze iminsi zidafite umwami kuko Sawuli Imana yari yaramukuye ku ngoma. Kaza ari akantu gasanzwe mu maso y'abantu ariko mu maso y'Imana buri umwami nibwo yari ageze mu rugero rw'ingabo ze. Nicyo gituma yabaje wese uwo ninde. Haleluya. Umwami wa Isirayeli burya nibwo yarabikandagizaho ibirenge asanga Goliyati yarasize aravuga ati sasa jyewe ndarwana nawe. Mukuru aramubwira ati ariko uracyagira n'agasuzuguro uwo mutima wawe n'umutima nyabaki. Haleluya. Icyampa Imana ikadushiramo urukundo rutuma tutareba aho ibyayo byangirika. Nicyo gituma Yesu ngo yageze mu rusengero asanga abantu ngo barugize isoko aravuga ngo ishaka ry'inzu ya data rirangiye ngo afata inkoni arabasohora aravuga ngo urusengero rwanjye ngo ruzaba inzu yanjye izaba yo gusengerwamo ntabwo izaba indiri y'abantu gusa. Haleluya.
Isirayeli nta kindi cyari kwicungura cyane, kwari kubona umuntu ufite umutima ukunda Imana wanga agasuzuguro, abwira Sawuli ati ngewe ukumbona ndagira intama, nkunda intama, mpfira intama, niyemeje gupfira intama, narwanye n'intare, narwanye n'idubu zose kubwo gukunda nkunda intama, kandi izi ni intama za Isirayeli nazigezemo, zikagenda indwane na buriya. Haleluya. Sawuli ngo aramureba, uracyari agasore k'umugeni, gerageza wambare ibyo ntacyo bimaze, urukundo mfite rw'Imana. Yabwiye Goliyati aramubwira ati wanteranya amacumu n'uducumu, ariko ngewe nguteye n'izina rimwe gusa ry'Imana, umugaba mukuru w'ingabo za Isiraheli wasuzuguye uyu munsi. Arabwira ati uyu munsi rero rikamutangaje, uyu munsi ndaguca igihanga, ndagaburira inyama ingabo z'Abafilisitiya, ibisiga byo mu kirere, kugira isi yose imenye ko Imana idakirisha amaboko y'abantu. Imana irabishoboye. Haleluya. Aravuga ati uyu munsi biramenyekana ko Imana yonyine ishoboye kwirwanirira. Ariko byatewe n'ishaka yakundaga Imana, byatewe n'urukundo yakundaga Imana, yanga agasuzuguro, yanga kubona ubwoko bw'Imana bukishijwe bugufi. Aravuga ati Dawudi agiye kugemura ibiryo, agaruka bamubwira ngo Dawudi ngo Sawuli yishe ibihumbi, ariko Dawudi yishe inzovu. Kubera gusa urukundo yarakunda Imana no kumva Imana, agarukana icyubahiro kirenze cya Sawuli. Haleluya. Rero mureke dukunda Imana, mureke dukunda Imana, mureke dukorere Imana, mureke tuyikorere n'imitima ikunze, mureke bive mu marangamutima, mureke bive mu marangamutima, bive mu my emotions, bive mu ko twanezerewe mu rusengero, bibe ubuzima bwa buri munsi, bibe ikintu umuntu yasekereze akora azi ngo ndakorera Imana, nkunda Imana. Nuzuka kuzengera Imana turabizi ko nubwo wambi uzosaba n'ubutabire, ndagukunda Mana. Kunda cyane iyo umuntu yari mu bihe byiza byo gusenga, ntabwo kenshi nutinda cyane kubyifuza, utinda kuri relation. Bwira Imana ati ndagushaka, ndagukunda, ndakwifuza, koresha, urifuza iki, cyo mukaba igikoresho cy'Imana, ugashaka kugira ngo Imana ubwicugi, niba Imana yifuza kugera ku muntu wo mugereho, tukaba abantu bitanga kubw'Imana, aho kugira gusa ngo tuba abantu bateze amaboko. Buri ikintu kikugaragariza umuntu wakuze ni umuntu uba responsable, agafata inshingano. Umwana ahora ateze amaboko, umwana ahora yumva ari we wahagwiza, umwana ariko umuntu yamaze kuba mukuru nawe afata inshingano. Nicyo gituma Bibiliya ivuga, iravuga ngo Abaheburayo ngo muhinduke rwose, mugire imitima misha, ngo mushakashake mumenye ibyo umwami akunda ari byo mukora, mwumve mu za kera za Kristo, mwigire imbere, mwitange nk'abazo, mukorere Imana kuko ibihe turimo bigoye ari bibi. Rero ndashima Imana yuko turi muri bino bihe, kandi ndazatura ko bino bihe bizadusa uko byadusanga, kandi ndazatura yuko iyi reveye twakora tuzayigenderamo. Haleluya. Amen. Tugire ibyo dusenge.